Nivugiye ko namuri musimbura agasobanuye. Nitwa Juju. Safime z'ubwenge. Sobanutse sobanuye neza. Uzira n'ubuntu do. Assassin Club. I failed looking for jobs. Najya gushakisha akazi bakakanyima. Joining university. Nashatse kwiga kaminuza. Byose biranga. But I never give up. Gusa sinemeye gutsindwa. Cyangwa ncika intege. Wapi? I think there's one thing I learned. Ahubwo muri make byatumye ari kidasanzwe ikintu kimwe mbasha kuba nakwiga muri iyo minsi. Why you should have a chance to be successful. Everybody should get used to fail. Mujya abandi batangiye kushidikanya we cyangwa gimaka kuri ngiyewe abari amahirwe. I always thought when I was young, when I was young, gena ndi muto cyane kinajyaga mashuri hambaye cyane ko ndiye muto cyane yaga rumva ko nzajya mashuri hambaye cyane nkajya za kaminuza nkaza ngatekereza nyine nkaba Bill Gates nkabona akazi kadasanzwe gusa ibyo byose byari mbitekereza gusa. IBM benefit. We people have no opportunity. Ese kitwe
n'abantu tutagira amahirwe ariko nitekereza ko igihe kimwe nzajya hejuru nihirwa uburyo natera intambwe idasanzwe nkabona amahirwe ariko naje gutekereza ko kugira ngo nakigire amahirwe ngomba kureba ba bantu bari hafi yanjye akareba aho dukorana ba bantu bari hafi yanjye ako kantu twakita gatoya ko umuntu yafatanye n'abari hafi yiwe sinigeze ntekereza ibizaba uyu munsi naba uwo ndi uyu munsi nyuma y'imyaka 18 Alibaba ntabwo ari yakabaye ifite imbaraga zingana gutyo uyu munsi impamvu Alibaba yaje kubera komera si uko n'umunyabwenge ntabwo ntekereza ko n'umuntu w'umunyabwenge ahubwo nakoranye n'abantu b'abanyabwenge cyane buri bake muri abo bantu b'abanyabwenge iteka ryose babaga bazi ko icyo bashaka ari ugutsinda murabizi gutsinda ntabwo ari ibintu byoroshye natekereza koko bitari byoroshye kuba twagera ku ntsinzi vuba gusa buri kanya buri mwanya twagira buri kimwe cyose dushaka twabashe kuba twategura imyaka icumi ndabizi kuba twarageze kuri ibyo byose si uko ndi umunyabwenge ahubwo twese nuko twashyize hamwe tugashaka kugera ku ntsinzi tugatsinda muri make ibyo twapaze imyaka yose icumi iciyeho niba dushaka kugira ngo tugere ku ntsinzi twarakoze cyane kandi dukorana n'abo bantu b'abanyabwenge niba dushaka gutsinda reka tumenye amakosa yacu menshi gusa kandi twemere gutsindwa abantu benshi bakora amakosa bagira ibibazo gusa bagatsindwa twe twemeye kugira ngo ntitwizemere kuba twatsindwa twamenye amakosa yacu niba ntekereza ko niba igihe kera abatsigi bakeneye kuba twatsindwa iyo ubutumwa burimo ni ubu kugira muri make iyo uramutse utsinzwe abantu watsindiwe bituma ugira ubuhanga budasanzwe egisipiriyensi ukagira ubuhanga budasanzwe muri make ukaje kuba wakugiramo inama idasanzwe uyu munsi nayo niyo mpamvu nakugiriramo inama ntuzemere gutsindwa gugwe ntuzigire wenda kugira ngo ucire ku rubanza n'undi muntu muri make utarageze ku ntsinzi igihe utsinzwe ugomba gutekereza ko ku makosa y'ibyabaye cyangwa mu make muteze ikosa ku ryabaye riturutse ku bandi nuramutse utekereje neza ko ikosa ryawe ryaturutse ku bandi ntabwo uzigira ugira amahirwe bantu make muri bamwe bake batsindwa iteka ryose bagatekereza ngo ikosa ni iryanjye njye ntabwo ikosa ryaturutse kuri njyewe wenda ndaza kuba nahindura ikintu runaka ndababwiza ukuri haba ari andi mahirwe muri make nagiye menya byinshi bimenye ku bantu nyine bagiye batsindwa nagenda menya byinshi abantu uburyo bajya bakora amakosa nanjye ngenda nimenyaho amakosa yanjye niyo mpamvu zasa uyu munsi niyo mpamvu nakubwira ubuzima bwanjye imyitwarire y'ubuzima bwanjye njye nagwa hasi cyangwa nsindwa ntavuga ati ndaguye ahubwo ndavuga ni ndahindura iki ntabwo nigeze menya uburyo uyu munsi naba ndagatangaza cyane kuba yatsinda buri make ibyo byabasha kuba byatuma menya amahirwe yanjye kandi menya kuyakoresha kubera ko abantu benshi bagira amakosa kandi bagatsindwa buri make ibyo byabasha kuba byatuma ntibwanye n'icira urubanza kubera ko yamaze kuba nabimenyera niba twese dukora amakosa buri munsi rimwe rimwe tugafata imyanzuro ya fake na kigendeye bugoryi ya buri munsi
nta numwe bimenye kandi tugatekereza ko turi abanyabwenge mu nyuma na nyuma tugasanga ko twakoze ubugoryi tugomba kumenya tukongera none niba tumaje kumenya amakosa yacu turayamenya tubutare tuzongera kuyakora tukamenya tukongera tukagerageza buri make ubwo ni ubuzima bwanjye nk'imyitwarire y'ubuzima bwanjye yari jakama iri ni ijambo rya hedera ubuzima bwawe kora subscribe uyu munsi ubundi ubashe kwa kubwira ubwenge budasanzwe buri munsi ciao ciao